Ese umudugu, ko tugeze hano tukaba twagera iwawe mu rugo ni he? Utagira ngo ni kure cyane. Iwanjye ni hafi aha ngaha rwose, harabura gato naha naha. Aho jya imbere nyine unyerekere tugende. Ngwino rwose utagira ikibazo. Nikundira imibindi. Imibindi ako nawe. Ese mudugu, turacaye hariya hirya cyangwa turamanuka hariya? Aha, ariko urimo urabazi ayo wengewe do. Urugo nari naguhishe dore ni uru nguru. Icecekera, umwana mfite aha ngaha ni ikigeragezo, ubu yakarenze. Oya, ariko aba ari byo da. Ako we niko kado. Ah, bose ubu yagiye ariko yasize yegetseho da. Azi ko burya mudugu ambwiraga ngo utuye munsi y'umuhanda, nkagira ngo ni n'ahantu kure, mbonye ari hafi cyane da. Ariko umuhungu bita Amavenzi uramuzi? Aha, ndamuzi. Kagira inkuru rero. Kamaringaringa amafiyeri nseko, reka nzane udutebe ahubwo ubinganirize neza. Oya, cyangwa no mubwire amakuru yakumayeho, numva atari na meza. Ariko buriya yaranyibeshya yagira ngo ndi mudugudu kandi ngiye banuriye umutekano. Ncara nyine mubwire. Ngo amakuru yakumpayeho? Amakuru atari na meza, ahubwo ni na mabi. Nutitonda ufite ibibazo. Icara, icara mubwire. Reka nicare ubimbwire. Nuko rero abaguhaye amakuru akugiye mu matwi, yumvaga se yuko ari kubwira meya kuri mutekano, ukaba utari no muri uyu mudugudu wa Ndorerezi Intwari, ngo none wenda byahungabanya ubuyobozi bwanjye. Yagiye kugupakiramo amagambo ashaka kugera ku bye. Erega buriya siko ndi mudugudu amakiyazo, sibyo? Reka ye. Twarahuye rero barabimbwiye, nanjye mutega amatwi ndamwumva, kuko ndi mutekano nyine, ntabwo nari kwanga kumva ijwi ry'umuturage. Nahisemo kubyumva nyine kugira ngo numve amakuru yawe mabi y'umudugudu Ati wawe iki? uyobora nabi. Ati iki? Imico mibi ugira mu mudugudu wawe. Ariko ushaka nyikubwire se? Buriya rero nk'uko uwambaye ikirezi atamenya ko kera, ntabwo nanjye nshobora kumenya ibibi bimvugwa. Kimwe n'uko hari n'igihe burya umuntu agushyiriraho butamwa da. Buriya rero umudugudu, rero nshaka kukubwira wisubireho. Amakuru yampaye, yambwiye ko umudugudu wawe uyobora nabi, kandi ikindi ukunda abagore, niba ushyira imbere abakobwa, abana bavutse uba wumva wabifatira bose. Ubwo urumva ibyo bintu byavamo? Nawe ushyira mu gaciro, umuntu ukora ibyo byaha ahanwa n'amategeko, aho urabizi. Kandi mudugudu, ukuntu nkureba, isura yawe nayo ibimo ishusho, ibimo ishusho. Ushatse wakwisubiraho. Umva. Iyo ni inama rero, nkugiriye ya mbere. Umuteze amatwi, ndakumva. Ndabona dukomeje kuganira kuri ibi ngibi nta naho byatugeza. Reka se. Cyane urimo kuvuga ibidahari. Umuntu niwe wimenya, ariko uriya we buriya ndimo kugenda mbumenya, ndi kugenda mumenya neza neza neza. Niba ashaka uno mudugudu nta n'uwazabona, ntawazabona. Buriya icyo aharanira ni ukuyobora. Umva, reka nkubwire. Reka nkubwire akantu gato. Tuza wowe uyobora abaturage bawe, kuko nureba nabi uri no mu marembera washaje, kandi uriya mwana afite amaraso ya gisore, ashaka kukuvanaho akayobora. Yewe, ntugire ngo ariko ni ukukwirukana. Kagira inkuru. Nari nje kukwereka mu rugo iwanjye utahazi. Buriya rero ndabona wahabonye, nta kibazo. Ahabonye, nta nubwo ari na kure. Ubwo nubishaka uzazinduka uze unsure, nta kibazo, wanjye ni karibu. Ariko nawe urabizi mu by'isi ni gatebe gatoki, hari ahantu nashakaga kujya pe, mbabarire. Oya, nta kibazo. Ndumva Ariko icy'ingenzi, rwose. ndakikubwiye, ukimenye, wisubireho cyangwa se mu kimwe. Inzego zibishinzwe zirahari, erekeza nitahe. Urakoze cyane. Nawe wakoze. Yewe, reka ndebe uko nsa. Ubonye na mudugudu nta miroir agira, nta ki. Reka nirebere muri kino kirahure, wenda ndebe uko naba ngenda nsa neza, ariko ndabona nta kibazo da. Kadogo, Kado, ngwino nkubwire. Ibyo bintu urimo gutura hasi ni ibiki? Ariko ngewe ntabwo nitwa Kadogo. Witwa nde? Taruferedi. Njye nageze hano bakwita Kadogo, njye nari nzi ko ari Kadogo. Wapi, ibintu byarahindutse, nawe Kadogo, ariko ubu narakuze. I'm Nitwa sorry, I'm sorry. Ruferedi. None Ruferi, ibyo urimo kumena mu nzu ni ibiki? Ni akantu kari kanciceho gato. Ese uzi neza yuko mudugudu ibintu biba byaramuhenze? Urabizi? Ibyo ndabizi. Ugomba kujya witondera ibintu bya mudugudu. Uzi yuko iyo umuntu amennye ikintu akora ahantu bamukata amafaranga? Ndabizi. Ubwo rero nabara kuba menshi uzataha ubusa, ibyo birakureba. None se kadore kamaze mwibari nako Ruferi, reka mubaze. Yego. Ibintu numva nko kuri mudugudu nibyo, uko afata utwana dutoya, utwo abonye byose, abagore bose, ibyo bamuvugaho ni ukuri? Reka, ibyo ntabwo ari njye wabibaza, buriya Mavenge niwe wakubwira amakuru nyayo. Ariko uwo Mavenge bapfa iki? Icyo bapfa waba ukizi? Oya, icyo bapfa cyo ntabwo nakimenya, rega njye ndi umukozi. Buriya njye ndi umukozi, ntabwo nabimenya. None rero reka nkubwire, uzancungire, sibyo? Yego. Uncungire, nuramuka ubonye hari umwana uje hano cyangwa umugore, uzambipe. Buriya. Inomero zanjye ndazigusigira, hanyuma uzambipe, nzaze nirebere, ndebe ibya Ako ko mudugudu. Ako ko nicyo, icyo cyo nicyo. Kandi ntuzambeshye. Ndabizirikana. Uzabizirikane. Sawa. Nyine wangendereye, ariko ndabona rwose udafite gahunda yo kugira icyo umbwira ku byakuzanye. Ngewe ikintu cyanzanye ni ukukubwira ukuntu barumuna banjye babayeho nabi, kubera ko mama ataha yasinze buri gihe, agataha nijoro. Iki? Arwana na papa. Ego ko intambara zabaye intambara. Kumva ibyo bintu bigoranyira, ntabwo ngewe nanabyumva. Ntabwo wabyumva, kandi barumuna banjye benda kwicwa n'inzara. Ishuri ntabwo bakiga kubera amafaranga mama we yajyanye kuyanywera mu kabari, akarara mu tubari, ajya kubyinana n'abandi bagabo. Papa yararenganye. Ubu ni nyoko urimo kuvuga utyo? Ni mama nyine. Papa birirwa bamubeshyera, bamurenganya, bamushyira, kandi mama niwe wananiranye. Ariko muko, uzi ko ari mama wawe urimo kuvuga? Ni mama nyine. Ese ubwo ngubwo mama wawe aramutse afunzwe mu kigwi cy'uko siko ari we wari ugiye gufungwa, wumva ari byo byakunezeza? Yiba agafunga mama, kuko papa baramubeshye. Mama niwe wananiranye, arara mu tubari, aza kubita papa. Ngo none papa bamufunge? Oya, ntabwo ibyo nabyemera. Alfonsina njye muzi nk'umuntu w'inyangamugayo. Ehe, dore Alfonsina, kandi yiyita ngo ni Fofo. Abantu bose, abaturage bamwita Alfonsina gusa, akitwa Alfonsina, yitwa Fofo. Yego komana, mama uriya nzi niwe uri kurengera n'amafuti ye. Papa yaragowe koko. Rero wa mukobwa, wumva nkubwire, buriya umubyeyi wawe uko ari ko kose aba ari umubyeyi. Komana, mama nta bubyeyi mubonamo. Aho kugira ngo bafunge papa, niwe bafunga, kuko n'ubundi nta kintu atumariye. Umwana, tuza. Ntoya, ntuzi iki, ntuzi iki? Ni ukuri, Mama nta tuza. bubyeyi mubonamo, nta bubyeyi mubonamo. Mushaka gufungisha Wambabariye. papa. Niko se mudugu? Oya. Mudugudu. Ntabwo. Niko se mudugu, mudugudu, mudugudu koko? Mavenge, ni karibu, ni karibu pe. Urakoze cyane mudugumaye, karibu. Karibu, ariko urayisanganywe pe, urayisanganywe. Niko. Niko se seri nawe wahageze. Nyine Mavenge, uyu mwana afite akabazo nto rwose. Ntubizi se kwa Korode urabayobewe ibyabo koko, bya bindi byabo, ibibazo byabo rwose byaranyobeye, sinzi uko tuzabigenza. Oya, ugeze aho ngaho akesha make nabyumvishe. Ese seri ufite akabazo? Yego. Ndabibona. Ese mudugu? Ndakumva. Akabazo n'umwana afite uragakemura ukoze mu mabere. Umva rero Mavenge, niba utangiye bya bindi byawe byo gucurikiranya amagambo, ndagukandagira. Njye ntabwo mudugudu, njye ntabwo njya nkina musye mukandagira urumufuzi, nirumara gutakara ngenda kubabarira, urumva? Arega nubwo zimuka ntabwo ariko ziryana. Ufite imbaraga my friend. Ngewe gusangana n'umwana w'imyaka 16, 15. Mudugu, umva, nakuyora kuko imyenda ikubereye ni amaroza. Warampize urambonye, reka nkubwire ibyo uri gushaka ndabizi, ariko kuzabigeraho bizakugora. Ariko waranyibagiwe ubundi. Yesu w'imavenge, nagutitiza, naguterura, nkagucinya, nkakurenza urugo. Umva nkubwize ukuri, reba na karo aho kicaye kari guseka. Uraseka iki se muko kaje gutandaraza ahangaha? Akangaka se bw'ejo bundi. Haguruka ahangaha. Uri gushinyeka iki? Ako Mavenge, n'ubundi urabizi urankunda, ahubwo waba uzi ko ubimbwira. Ngenda gukunda. Wowe nyine. Ariko mama kono. Waba uzi uko ubimbwira. Ah mudugu, ntabwo ubura ibintu uri gukora kwangiza abana batoya. Ariko noneho ni sinema muje gukinira ahangaha. Gasekere boto gusa, urashinyika iki? Niko muko, urabura kuvuga ikibazo cyane cyaje kikuzanye wambwiraga, ukazana iby'urukundo. Ako se Mavenge, kankunda, ahubwo ko yaba uzi ko abimbwira. Ngaho bimbwire neza rero. Egera umukunzi, kegera umukunzi di, egera umukunzi. Nkubwize ukuri. Oya oya, ariko n'ubundi hoya hafi subizi ko unkunda, ahubwo bicishe mu nzira ngufi. Ngiye ngukunda wowe? Wowe? Ariko ureba ukuntu ureshya bimwe. Yego kumana, kureshya sibyo bivuze. Ibaze turi mu gisharagati. Mu gisharagati. Cece kunyumve, cece kunyumve. Ubundi Musaka avuga ati maze mureke abakobwa abarebare bareshya batambuka, gusa nkawe urareshya nande? Ego. Njyewe urundi ku rwego rwawe. Njyewe Mavenge? Cyane rwose. Mudugu, nkubwize ukuri. Cyokora kwiyoberanya urabizi. Njyewe nkubwize ukuri, ninongera gusanga umugore hano cyangwa umukobwa, my friend, nzagutitiza, nzakubabaza. Ugiye gushyira umupaka ku rugo rwanjye, uvuge abazajya bangenderera n'abatangenderera. Mavenge, ntabwo mbikwemereye, ntabwo mbikwemereye. Uzi n'ikindi, uzi n'ikindi, uzi ikintu njya gukora aha ngaha. Umva Mavenge.